Reka twongere tugusuhuze kandi twizera kumerewe neza wowe ubukurikirane ibiganiro bya OTC Group TV akaba nanone n'ubundi tuba tugarutse muri wa mwanya mwiza w'ibiganiro tugenda tugira bitandukanye ibiganiro biba biguha amakuru atandukanye asesenguye ayo tuba twagiye tugasoma tugacukumbura hirya no hino hanyuma rero tukaza tuyasangira n'abakunzi bacu n'inshuti zacu mwebwe mwese muba mugenda mukurikirana OTC Group munsi kundi hanyuma kandi iteka turavuga ngo reka tubanze tugushimire tugusabire umugisha wowe uba waragize gutya ukavuga uti reka nkore subscribe kuri OTC Group nk'ahantu bampa amakuru cyangwa nkurikirana amakuru abatandukanye y'ibivugwa ku mushinga wa P Network rero tugusabiye umugisha wowe waragize urushya ukabanza ukiyandikisha cyangwa ugakora subscribe ndetse ugatanga n'umwanya wawe iyo ukurikirana ibiganiro byacu tuba tuzi ko mu by'ukuri uba warabikoze kubw'uko waduhaye agaciro kandi natwe turakaguha Imana ikuha umugisha hanyuma rero ushobora kwibaza uti nanone n'ubundi iyo OTC Group izanye ikiganiro ituzaniye amakuru yahe izanye ikihe kiganiro uyu munsi ikiganiro twifuje kuza tubagezaho cyangwa se tusesengurira hamwe ni ikiganiro kigendanye no kuba twakwibaza ngo mbese biragaragara cyane ko P Network iri kubakwa ku rwego mpuzamahanga ku mishinga myinshi cyane iri mpuzamahanga ese noneho tukibaza ngo mbese niba P Network imaze kugaragara ko ariyo rukumbi yonyine iri kubakwa umushinga ukomeye ushobora guhuzwa n'amabanke ugahuzwa na n'ibigo by'imari bikomeye ku isi twitege iki cyangwa se nizihe mpinduka mu bukungu mu buryo mpuzamahanga zishobora kuzagaragara ugereranyije n'uko ubundi buryo bwose bw'amafaranga y'ikoranabuhanga buba buri limite cyangwa se butagira icyo twita money laundering iriya money laundering rero ikaba ari uburyo bumwe P Network yo yamaze kugaragaza izakoresha kandi buri bukaba bwemerera ko buri gihugu cyose gishobora kugira monitoring cyangwa se gishobora kumenya imikoreshereze y'ayo mafaranga mu buryo bwinjira cyangwa busohoka nk'uko n'andi mafaranga y'abene gihugu ariko biba bisanzwe bimeze cyane cyane ko amabanki nka za central banks z'ibihugu ziba zikurikirana imikoreshereze y'amafaranga yaba mu buryo bwinjira cyangwa busohoka aha rero niba P Network nayo iteganya ko ishobora kuzabifite iyo system ivuga yuko iri bwihuze n'uburyo bw'amabanki birumvikana iyo money laundering ibigomba kuzaba ihari ikoreshwa mu buryo buri kiriya ugeranyije rero n'ibigenda bivugwa n'amakuru atambuzwa cyane aho ku maproje menshi atandukanye ibyavuzwe cyane muri Hackton 2 mubona ko bagiye bagaragaza cyane ko muri banki ariho hazaba hakorerwa uburyo bwizewe cyane bwo kuvunja cyangwa se icyo bita kubona fiat money ibi rero kandi bikaba bishobora guhisura nziza cyane n'ubundi buryo bumwe busanzwe bwa cryptocurrency aho wenda uyu munsi leta nyinshi zitabivugaho kimwe bitewe n'uko ari amafaranga atarizerwa ari amafaranga umutekano waya ubutizewe kuko igihe kimwe zishobora ziragwa cyangwa ikindi gihe zikazamuka ariko mu gihe iyi systeme ya web gatatu ya P Network yaba imaze kunozwa ikubakwa neza ikaba ifite sekirite mu buryo buri mpuzamahanga bigaragara ko n'ubundi na za cryptocurrency zindi zishobora kuzisunga P Network kugira ngo zibone exchanger ni ukuvuga ngo igihe cyose P Network yabigenda ikakugerera kuri fiat money ikagera mu buryo busanzwe bubikuza amafaranga asanzwe birumvikana haba habayemo inzira nyinshi haba habayemo uburyo isisteme yubakwa bwizewe kandi bukaba bufite imikoranire myinshi n'ibihugu cyangwa se ama government ibyo rero nibyo P Network tubonayo yateganyije mu byo igenda yubaka ndetse ugiye hariya muri dashboard ukajya mu cyo bita bootstrapping ugenda ubonamwe ama projet menshi cyane atandukanye ariho rero ushobora no gusangamo iyi projet ya
P-Bank rero yo ikaba mu byukuri izabifite nk'uko bivugwa cyabiteganyijwe, ubona ko bavuga ko izabifite ama ATM nk'uko uyu munsi ugenda ukabona ama ATM ku ma banki atandukanye. Barakubwira ko iyi Pay Network nayo izabifite P-Bank, aho ushobora kubona nyine bwa buryo buvuga cyase bukwemerera kushobora nyine kuhagera ufite n'ikarita ukaba wabikuza. Ibyo birumvikana ni imishinga ibitoroshye, ni imishinga utavuga ngo ni mu gitondo, bishobora kuba vuba cyangwa bikaba bitinze, ariko ikigenda kigaragara nuko P-Network umuntu wayimenye cyangwa se uyimininga ni umushinga mwiza urambye w'igihe kirekire, ariko nanone ku muntu urimo akaba urugendo azakorana nayo bigaragara ko atakwicuza igihe imishinga yayo yabigize ku musozo kandi ikozwe neza cyangwa igeze ku ntego zayo zifuzwaga. Turacyakubwira ko iyi ari OTC-GROUP TV ukurikiranaho ibiganiro bitandukanye bisesenguye ku makuru batandukanye, cyane cyane aho tuba tukubwira ko tugaruka twibanda ku biba byasohotse mu binyamakuru cyangwa ibyibanze ku kuvuga ku makuru ya P-Network. Hanyuma indi ngingo turiho tuganira, turagenda tuganira ku kwibaza impamvu ni ukubera iki uyu munsi ama moderator benshi tubona mu bihugu bitandukanye bagenda bagabanya umwanya wo kuvuga cyane kuri P-Network, ndetse sinabo gusa usanga na core team itabifite byinshi ishaka kuvuga ahantu tugeze. Ibyo ni ubusesenguzi nabwo tuba twagiye tugakora, tukaza tukora icyegeranyo cyabwo. Mbere na mbere ahantu tugeze uyu munsi, aba twavuga ngo ama teams menshi cyangwa se teammates b'abantu ntago bakiri active, ntago bakimining uko bikwiriye. Kubera iki? Kubera ko abantu benshi baje muri uyu mushinga bawuzama ari ubwa mbere bamenya amakuru, bawuzama mu by'ukuri kumenya ibijya mbere batabyumva neza. Abenshi wenda bakagenda banakomezwa n'abantu bamwe na bamwe bagenda barushaho gutanga ibiganiro n'ubusesenguzi nk'uko ngo natwe tubikora, bikaba wenda ibyo byongera bigafasha abantu kwishyiramo imbaraga ku mininga. Ariko ibyo hari nabo nyine bamaze kuba ati twe twaraparitse, cyangwa se umuntu yamara kubona KYC akumva nta kindi gihe gikeneye cyo ku mininga, cyangwa se undakumva nyine yabaye board ntago gikeneye kuba ya mininga, avuga ati se ibintu bimaze imyaka ibiri bizagereza hehe, undakavuga ati se kuba ntarabona KYC ubwo bisobanuye iki. Muri makeya abo bantu bose uko ari batatu mvuze bafite impamvu zumvikana, ariko dore impamvu yari kutuma utareka ku mininga cyangwa gukomeza gukora ibisabwa, nuko uyu ni umushinga wari ukwiye kuba waragiyemo usobanukiwe neza ko ni umushinga uri kubaka ibintu byiza birambye by'igihe kirekire. Ndibuka tukijyamo twe bakundaga kwerekana ijambo rivuga ngo this project is not quickly money. Bavuga ati niba ari ahantu uje gukura amafaranga yirukanka ushaka ibintu byirukanka byo kurya, ntago ari muri iyi proje, ahubwo iyi ni proje iri kubakwa, ndetse it's a long term project. Rero ukuba uyu munsi wowe wabanga umaze imyaka ibiri mininga, abeshi hari n'ababiretse nta n'amezi atandatu bamaze nta n'umwaka, ukumva rero uwo muntu mu by'ukuri kuba uyu munsi yareka ku mininga ni losi yiwe, ntago ari losi y'undi muntu. Ubundi mujya muba mugomba kwibuka ko amakuru y'uyu mushinga abantu bamenye ku rwego mpuzamahanga yaje rimwe gusa, ntago azaza bwa kabiri. Ni nayo mpamvu uyu munsi wowe nubwo wabihagarika ariko waramayininze, hari undi nawe uzabyifuza no ku mininga we adafite amahirwe nk'ayo wagize. So rero bivuze ngo niba ukimayininga ujye wumva ko wigirira neza, naho niba warabihagaritse nawe niwe wigirira nabi, kuko twese ni amahirwe angana twahawe, ni uburyo bumwe bungana twabonyemo chance. Buri chance y'umuntu rero ayikoresha uko ashaka, ni ukuvuga ngo wowe niba urugendo wararushoje kumva wageze aho ujya it's okay, ariko niba wowe ucyumva ko ukigomba guha agaciro cyangwa gukomeza gucukura, ni ugucukura izipaye nyine, kuko aho zashyizwe cyangwa aho ziri uko abantu bazicukura zigenda zishiramo, kandi
buri wese agenda abona izo yakoreye. Nukuvuga ngo hari igihe kizagera rero izo wakoreye zibe nta handi wazibona usibye kuba wazibona uziguze ku biciro wenda bihenze, cyangwa se kuba wanazitanga ukazikoresha mu buryo nabwo uhenze. Bivuze ngo rero igihe cyose ugifite, amahirwe yose ugifite, ntago nta ubundi guhagarika ku mininga mu by'ukuri ntago ari icyemezo cyiza ku muntu wamenye neza uyu mushinga, ahubwo ni icyemezo cy'ubugwari. Kubera ko icya mbere nta megabyte ubusabwa zirutiza uyigeze ukoresha, nta zindi mbaraga usabwa zirutizo wigeze ukoresha. Muri makeya ubugihabwa aya mahirwe n'umundi wari ufite kugira ngo ukomeze uyabyaze umusaruro. Hanyuma rero ibyo rero biza muri zimwe mu mpamvu zituma abantu bamwe nk'abatimu leaders nabo bagenda bacika intege. Uyu munsi ntabwo ushobora gupfa kubona abatimu leaders bagihamagara abadownlinezi babo wenda ngo mubwire ati kuki utamaye ninze, kuki wibagiwe nk'uko abantu benshi babikoraga mbere. Usanga uyu munsi abantu barabaye mature enough kuba ibyinshi barabimenye kuri uyu mushinga. Mu by'ukuri umaze imyaka ibiri mu kintu utaramenye ibyacyo, utaraba interested yo kumenya se aya makuru aturuka he, si bivugwa kuri uyu mushinga byubakiye kuki. Mu by'ukuri bwaba ari uburangare bukomeye cyane kuba waba uvuga ngo uri mu kintu ariko utari interese yo kukimenya amakuru neza. Ariko umuntu wese umenya amakuru wayakurikiranye uyasoma ukurikirana ibiganiro byinshi nk'ibi byacu nabyo dutanga, mu by'ukuri tuba dutekereza ko aba yaramenye neza umushinga arimo, akamenya n'agaciro kawo. Kandi tumubwira ngo wowe courage, ukomeze ugerageze gukora ibisabwa ku mininga. Mugenda mubona ko nizo KYC zigenda ziza. Bivuze ngo rero igihe cyose wabonye KYC nabwo ugomba kuyikora neza, kubahiriza ibisabwa. Kandi reka turebe muri uku kwezi, muri aya mezi abiri ari imbere, aho byagiye bivugwa cyase bigateganywa ko hari igihe muri ya tariki ya 14 z'ukwa gatatu aho P1 iba yujuje undi mwaka, cyangwa se aho aba ari nka anniversaire ya Pi. Reka tuzarebe n'iki cyateganyijwe n'iki kizaba. Ariko tuvuga ngo mu by'ukuri imishinga yo ikomeje kugaragara ni myinshi. Muribuka ko mu kiganiro giheruka twababwiraga imishinga imaze cyangwa se ibigo bimaze kuba 1,700, ariko nyuma yaho byaraniyongereye bigera mu bigo 2,288. Bivuze ngo ubu ushobora no gusanga byariyongere. Ibyo byose rero nta kindi kibitera ni icyizere, ni intumbero nziza baba babona mu mushinga wa Pi Network. Bivuze ngo nawe nta mpamvu yo gucika intege, nta mpamvu yo kutamayininga. Reka gusa twibaze ngo ese Pi zawe ufite urumva ziguhagije? Okay, uravuga uti yego cyangwa se hoya. Ariko uko waba uzifite zingana kose, ibuka ko wajyahawe amahirwe yo gukomeza kuzongera. Ikindi cya kabiri, ntago bigeze bakubuza kuba mu by'ukuri amahirwe wamenye wayamenyesha n'inshuti yawe, cyane cyane ko muba mwibuka ko n'umushinga wageze ku bantu benshi udasabye ibiguzi. Kandi abo ngabo bose ejo bagushimira kubera ko wabafashije kumenya ibyiza, nk'uko twese abantu bagiye babwira inshuti zabo uyu munsi amakuru bakaba bayafite bose. Rero tukubwira ngo komeza umayininge kandi wizere ko ibyiza byose biri imbere. Amakuru yo tugenda tuyabona tukayasesengura, uko tuyabonye tuzajya tuvuga ngo reka tugaruke tuyasangire tuyasesengure. Muziko amakuru ya Pi Network yo avugwa heshi cyane, avugwa hirya no hino. Tuba rero ngo twari twagarutse kuri iki kintu cyo kwibaza ngo mbese igihe Pi Bank yaba igeze ku ntego zayo bizagira uwe musaruro. Tubona ko rero ibigo byinshi by'amareta, ibigo by'abikorera byose bishobora kuzisanga byaba bifite imikoranire myiza n'iki kigo, kubera ko hazaba hashyizwemo uburyo bwitwa money laundering. Bukaba ari uburyo buba bwizewe buri mpuzamahanga, butuma amafaranga yaccessingwa mu gihugu aba ari kontorore, bitandukanye n'ibindi byitwa cryptocurrency. Kuko mwibuke ko Pi yo ari digital currency, akaba kandi yarateganyijwe mu mikoreshereze y'uburyo busanzwe bw'amafaranga. Reka dukomeze tubwire abantu bamayininga ngo Imana ikomeze ibahe umugisha, kandi ikomeze ibafate ibafungura amaso mumenye ibyiza uyu mushinga ushobora kuzatugezaho igihe cyose waba ugeze ku ntego. Hanyuma dukomeza kuvuga ngo
n'abayobozi b'umushinga wa Pi Network ku rwego mpuzamahanga, tubabwira ngo Imana ikomeze ibungura ubwenge, ibahe kubera umugisha abantu benshi, nk'uko uyu munsi tubona ko Pi Network iramutse igeze ku ntego, hari abantu benshi Imana yahindurira amateka y'ibyiciro, kandi bakaba ab'umumaro mu bihugu byabo, mu miryango yabo. Ibyo rero nibyo tubifuriza, kandi natwe tubyifuriza, tuvuga ngo Imana yo igena byose. Kandi hari abantu bakunze kuvuga ngo igeno ry'umuntu ntaho rijya, reka twizere ko nawe igeno ryawe Imana yariteguye neza. Chaho chaho, ni OTC-GROUP hamwe mwijwi na Olivier, turabakunda.